Ubu hari ikindi usigaje? Ubu rero nemereye kunywaho. Ubu wasomaho nawe? Buno nemereye kunywaho. Uburyo bari kugotomera wabibonye? Umuntu ashobora kureba inkoni akagira ngo ni igiti gusa uraho. Oya, iyi ndaga ari ingoni. Izi ni imbaraga zidasanzwe. Aho waba uri hose ku isi, n'uwapfuye yino ngo ninyimushyizeho arazamuka. Reka njye. Igifaru shyiramo, komeza, nigukuyemo nshaka kugukura imbaraga zawe n'abadayimoni bose, imbaraga z'abarozi bose, ngurura imbaraga zose, ndabara abari muri Amerika, isi yose ndayikogota ngayitabara. Vayo ngwino ujye gukora iterambere ryawe. Kuva na kera kose wahoze uri umugabo kandi nta n'ubu wari ugeze. Mugende mukure mutere imbere, mwaguke mu mibereho no mu bitekerezo byanyu, kandi imbaraga zose z'ubushobozi zose zatera kuri uru rugo zose zibabure zibareba, bibatambukeho bibareba. Oh taka. Yes, reka mbasuhuze cyane abakunzi mwese ba Five Guys TV, nize komeze fresh, mumeze mute aho muri hirya no hino ku isi. Jewe nitwa Junior, umusore wanyu utagira imigozi muhambira, ikindi kuba kumushwi simpuheza agaca, ibyo mumaze kubimenyera. Ngo no gutungurana tunguye uwitwa Rutebuka avuye ahantu hamwe cyangwa se ahandi, nkurikije amavideo nabanje kubereka mbere yaho, imbere yuko ikiganiro gitangira. Ariko uyu mugabo nari maze iminsi naramubuze. Niko bite? Ntago nemerewe kuvuga. Ubundi sindiyobora. Muraho. Nge ndabwo nikoresha. Kandi siniyobora. Yego. Turaho, ndabwo ndaho turaho. Wowe nande kari wowe dufite hano. Bitabanyoboye. Mumeze mute rero mwebwe we n'abakuyobotse? Kabamanzi bakwakire. Yego. Reka bakwakire cyangwa se bambwire ko batakwakiriye. Yego. Reka kamanze mbaze izi imbaraga ngorana nazo niba zikwakiye. Nge ngorana n'imbaraga zidasanzwe ziyoboye isi yose. Icyo zidakeneye ntabwo cyabaho. Ndanarakaye. Yo kubanza gusoma kugasembuye. Ubundi saro rukuru rutuga rukura ngo rusumbe ijose. Wapi? Bivuga ko umwana wese ushaka gusumba sakiriho abigikenya. Ushatse kuvuga ikigongo? Umwana ushaka gusumba se akiriho, umukobwa ushaka gusumba nyina akiriho, umuhungu ushaka gusumba se akiriho abigikenya. Bihuriye he no kuba turi kukubwira tuti vugana natwe? Nuko ndarutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Nanjye mfite abanyobora kandi mfite n'ibangoresha. Ariko uri hano wenyine. Reka mbakwereke. Nibyo mba nshaka ubundi. Yego, kandi sinemerewe no kuvuga bataramanza banywa. Reka izi mbaraga ngorana nazo zimanze zinywa. Kuko iyo zimbwiye ngo urakize ubukize, iyo zimbwiye ngo urapfuye ubupfuye. Fundura ukagota. Utekeza kandi ngiye ugiye ukagotomera. Ahubwo reka mbahereze banywe. Imbaraga ngorana nazo. Urimo urareba? Kuko aba nibo banyoboye. Iyo bemeje ngo ipfa ugomba gupfa. Iyo bemeje ngo baho ugomba kubaho. Niba inywa yanavuga ariko. Ariko no kuvuga se urabona iri kunywa, reba uko iri kugotomera. Zemeje ngo baho ugomba kubaho, iyo zemeje ngo pfa ugomba gupfa. Yego. Ubu rero nemereye kunywaho. Ubu wasomaho nawe? Buno nemereye kunywaho. Reba uburyo bari kugotomera. Wabibonye? Umuntu ashobora kureba inkoni akagira ngo ni igiti gusa uraho. Oya, iyi ndaga ari ingoni. Izi ni imbaraga zidasanzwe. Aho waba uri hose ku isi, n'uwapfuye yino ngo ninyimushyizeho arazamuka. Reka njye. Wabitegura ngo azabikora, ukanyereka ahantu bashyinguye ngo abikwereka. Ari nyakwigendera wagiye adakemuye ibibazo. Kaza akabitunganya. Nzamuhamagara azabitunganye narangiza asubireyo. Ubwo abo bantu bawe ntibararangiza. Batanga uburenganzira se byibuze tukaganira. Babutanze barangije kuko dore yarangije kunywa. Barangije kunywa. Imbaraga ngo nanazo zarangije kukwakira. Ngo babone ubaze ikibazo ushaka kubaza. Ubundi ni iki kikugenza? Okay. Se ubundi ujya unywa kuri iyi nzoga? Aha. Wayinywaho yajya gusangira n'abo bantu bawe bazaza bakora. Ariko mbisabye bakabyemera wasoma. Reka ubwo mwumvise kanyemerera agacupa ukagura akazi karangiye. Reka twiganirire. Reka twiganirire ubundi wenda dukubitanye ukomotse hakurya y'amazi uvuye mbere ya byose. Mboraburiye. Maze iminsi mu rugendo rwa kure. Maze iminsi mu rugendo rwa kure urabona ko yewe dore ntari nitwaje n'inkweto zo ko uhindura. Njya nguramo zino ngongera ngahindura, turi kureba. Ngongera ngahindura. Dore iyi ni imyenda, izi ni za ndwara. Dore ndwara zose zirimo. Ndetse na hano harimo na rwivugiza. Rwivugiza ni iki? Ariko wa mwana we wajya uragabanya. Ko ngenda rutebuka, nawe usigaye kuba rutebuka. Reka ngwereke aka kantu urakazi. Ngiyi rwivugiza. Ihangamura umuntu wese witwa umurozi wigeze ikinani mu gihugu cyose, ku isi yose. Sindeba se agaragara nk'ihembe nyine. Ni ihembe se? No si ni ihembe gike? Ntabwo nabimenye. Irurarize se? Oya. None si nyine. Mbese mureka muno byakanana kugurutsa. Ngwambike ibabugurike. Ibyo byo birenze ni aya mababu nayiki. Ayo mababu nayiki. Ariko uracyari muto. Baba nayiki. Reka twivugire ku hantu wari uvuye. Ndakwakiriye barangije. Uturutse hehe? Muri uru rugo wuje gukora miki. Uturutse hehe? Ndakubwira aho mvuye ubwo wuje kwinjira hano muri uru rugo wuje gukora miki. Icya mbere na mbere wari warabuze. Nawe ubwawe urabizi. Ngira ngo no kuri telefone umaze iminsi utanitaba telefone. No sindayitaba, igihugu narindimo cyemereye ko nitaba telefone. Abatubwire rero uruzinduko rwari urw'iki byagiye byabagendekeye banyakubahwa. Mbonye muganga Rutebuka. Urazi neza ko mu buzima bwanjye aho umuntu wese ambwiye ngagize ikibazo n'ibiryo ndabisiga n'umugore ngamusiga ngajya gutabara. Kuko nzi ko ibyo ngora imbere y'Imana nzabihemberwa. Nge nzabihemberwa. Bikora ngo ubizi. Inzika imbere y'Imana nzabihemberwa. Niyo mpamvu y'umuntu ambamagaye yaba hirya no hino yaba kure ngendagenda ngamutabara. Yego. Yego. Mvuye mu butabazi. Hehe rero. Ni urugendo rurerure. Hako igituma ukunda kubaza cyane. Njye ntabwo mba ndi kwibariza, njyewe ubundi mba ndi kubariza Abanyarwanda, mba ndi kubariza abankurikira, kurikirwa n'abantu benshi benshi cyane, kandi umaze kumenyekana ku isi yose, uri umusitari muri make. Oya, ndiwe nanjye ndabizi, ariko ubusitari si njye wabwigize, abanyweye nibo babungize. Abanyweye noneho? Za mbaraga ngorana nazo, yego. Amakuru rero y'iminsi, mu kanya ariko ndaza kuguha ikibazo kinkomereye hano. Abantu mudukurikira, ujya kumva ukuntu ati Rutebuka naramubuze, izindi nomero, ibiki n'ibyo, turaza kubigaruka. Ariko mbere ya byose, wenda mu kazi, wenda aho uvuye byakugendekeye bite? Ese akazi kari kugenda gute? Abanyarwanda uri kubafasha gute nyine, bimeze bite? Abanyarwanda ndi kubafasha nivuye inyuma, baba Abakongomani ndetse n'i Bugande, Abarundi bo ni birenze, abo muri Tanzania ni birenze, abo muri Kenya bose ndi kubafasha. Afurika yose umuntu wese umpamagaye, ndetse n'i Bunya muri Kongo. Ese umuntu uguhamagaye, njye naguhamagara sinkubone? Mwabantu ntabwo kumubona byoroheje rata, sibyo? Umva, ndazagira umuntu ucumuzwa nuko yambamagaye akambura, ujya utitiriza. Ni kuri call center ya kiniki? Hari aho numvishe ngo titiriza, nawe Imana ikugirire neza. Yego. Yego. Ubwo rero bitewe n'uko njye mfite abantu benshi, hari igihe umpamagara ukambura ndi gukorera abandi. Reka ngwereke ibyo mvuyemo. Yego. Ubu maze ibyumweru hafi bingahe aho nari ndiho baranzi. Nagiye ku Ngombo, nagiye i Bukavu, ndamanuka njya Kibirizi, hari abantu benshi nahatabaye. Ndazamuka n'ubu i Muhanga bari kumpamagara, i Kigali bari kumpamagara, ariko njye kamere yanjye iyo ngeze ku muntu numva namutabara bikarangira. None ukabona kujya ahandi. Ngabona kujya ahandi, kuko uburo bwinshi nabwo ndi buryoshye umusururu, niko sogokuru yakundaga kumbwira. Ariko kugeza kuri iyi saha, reba urugendo mvuyemo, reba ikivo cyose nyuzemo, dore ngibyo, reba cyitegereze. Nari ngiye gutabara umuntu baroze umaze imyaka 13, arahari, abo namusanze hariya i Gahondo, wambutse za Buresera ukambuka ikivo cyose ukagenda mu mazi magari ugacamo, harimo umuraba bikomeye cyane. Narahageze sanga afite ikibazo gikomeye cyane. Ubwo ni mu kihe gihugu? Ubwo ni mu kihe gihugu? Nari nambutse navuye Kongo naje mu Rwanda. Tanzania ho kuko kuzi kariho nabanjirije. Ariko nari naje. Nizo ngendo mazemo iminsi. Bakubuze. N'ubu sindagera mu rugo. Abo bantu si bandutira umugore, bandutira sheri wanjye. Abantu bakubuze. N'ubu ndarambona uzi ko arwaye. Sinumvishe ni wari guhamagara. Yararwaye, uzi ikibazo yahuye nacyo. Nusika atarambonaho. Nose hari undi mugore nagiye kurara nawe? Hari uwo nakunda ku isi kuruta umugore wanjye? Nawe kukubona ni hatari. None si ko undunguye hano ndanaragera no mu rugo, uzi ngo we yambonye ndangumbuye. Ugufatisha umuntu agakwicaza. Ukanyicaza. Ukwicaza ukabanza. Imirimo dukora ku isi niyo izaduherekeza. Yego. Ndabwira isi yose, imirimo yose ukora ku isi niyo izaguherekeza. Waba umunyarwanda, waba uwo muri Afurika n'i Buraya, imirimo ukora niyo izaguherekeza. Ntabwo uzaherekezwa n'ayo mafaranga, oya, imirimo n'ibitekerezo byawe nibyo bizaguherekeza. Ubwitange ngiye mbukora nzi ko aribwo buzamberekeza. Warangije kunyumva? Twagiye twimukiye ku kindi cyiciro na YouTube channel yawe.